ibintu nk'ibiki akwa mukinga wana cyari bimeze nk'ari ahantu nahoze nifuza mu buzima bwanjye mashakisha ahantu buri kintu cyose wabasha gutekereza wakirema tu nababwenga bana mujya mukina game yitwa Minecraft uraza kwitonda iyi niyo nzu yanjye ya mbere nubatse nkihajye iyi yari ya kabiri gutyo gusa nyine tu niya gatatu yari ikoze mu bwoya bw'intama ubundi ubuzima nyegero bwari bwiza. Yes, iyi filime bayita Minecraft niba wararebye utugame cyangwa warakunze gukina game Minecraft waba yize ni za game ziba zimeze nk'abantu bagenda bubaka ibintu nanjye ntago nayikinnyeho ariko njya nyibona najyaga mbona mu YouTuber witwa PewDiePie niba mbyibuka neza igeze no kuba mbere rusha ba MrBeast yarayikinaga yakundaga kuyikina cyane kera nko muri 2018 ubwo yari ayoboye YouTube ngubu yasubiye inyuma. Iyo game ya Minecraft rero uyu no mugabo bamwita Justin Momoa yakinnye filime nka yakinnye Rocky yari ikoze mu episode 8 yakinnye filime nka Fast and Furious ari kumwe na Vin Diesel yakinnye Fast and Furious bice nka bingahe Fast X arimo ushobora kuyireba rero ni filime itangira no mugabo abafata ino cube bifasha abantu kwinjira mu bihe barimo ingurube ibishaka iyo ngurube biyobora icyo gice ibishaka kugira ngo izabashe kuza mu isi yacu ngigikoramo amazahabu. Rero uwo mugabo afata iyo cube akayohereza mu isi akavuga ati ntago byakunda. Rero iyo si ayoherezamo niho abatuye no Justin Momoa agura rero store iyo store aguze agasangamo iyo cube yari irimo agapeti kaza kumusura ni ibintu byose wajya mukareba agapeti kaza kumusura akagafata iyo cube kagakina nayo kamara gukina nayo bikarangira ibakuru ikabasubiza noneho muri yas kandi barimo yangurwe yuke ishaka ya cube. Ubwo rugamba no kurwana nabyo n'uburyo babitandukanya ni filime nziza 2025 ushobora kuyireba ukayikunda niba ukunda filime z'abastari cyangwa filime ziri trends ziba zigezweho wayireba. Filime yakozwe na Gaheza yamaze kugera kuri website Minecraft. Imana ikomeze kubarinda inarisha ku ciao.